Yes, nongeye kubaha ikaze njye mugiye kubana nanjye kuri channel yitwa Gukora Cyane. Welcome rero, ndabasuhuje kugira ngo mubane nanjye, ubashe gukora subscribe, ubaze kubana neza. Rero tugiye kuganira uburyo ki Rocky asobanuramo zino filime cyangwa se app akoresha agiye gusobanura. Urabona urabanza ukaza hano muri app zawe, ukajya kuri video maker, ugakirikaho. Ukitonda ugakirikaho neza, ukabona inzira zigiye zitandukanye. Hano ni kuri gutya, ukazamuka. Twebwe turaza kuhise twigira kuri ino niyo new project, niyo turi buze guhita tujya. Uvuye kuri zino app zose, turaza kuzamuka twigire haruguru, haruguru hameze neza hariya, usa nk'ugiye kongeraho hariya neza. Bahita bakubwira ngo allow, ukandeho, bahita bakwereka videwo zose, waba ushaka gusobanura filime, waba ushaka kugira videwo. Twebwe turikorera app, videwo iyo ari yo yose ushaka, twe turigendera kuri iriya. Urugero, ukande kuri kano kantu gatukura. Ikintu cya mbere uri buze kubanza gukora, uraza ugabanye volume, ubanza ugabanye volume, amajwi uyagabanye. Nurangiza uraza ugabanye volume, uyigabanye, ubundi utangire ushyiremo. Uraza guhita ujya ahantu handitse record hasi, uhashake ahantu handitse record, record uhashake neza witonze. Urabona ngaha twahageze, urahita uza ukirikaho, urahita ujya hariya kuri kariya kantu, urabuze gukirikaho hari ahambere habanza, ukirikaho. Yego, byose kubanza mugakora subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro nk'ibi bitazajya bibacika. Urabona iyo tugeze hano baguha amajwi y'umugabo, y'umugore, y'umwana, y'igisimba, y'igipupe n'iy'irobo. Ngaya yose urayaruzi. Mbere ku muntu utarakora subscribe nyine yihutire gukora subscribe, nta kibazo, biremewe. Uraheza ukaza ugakanda kuri man, irobo yo ntabwo twayikoraho, turaza dukande ku mugabo bita man nyine, ushaka ijwi ry'umugabo cyangwa iry'umwana cyangwa iry'umugore cyangwa umwana cyangwa se igipupe cyangwa se irobo. Twe turahitamo ku mugabo ariwo twemeza, ubundi videwo yacu ibashe kugenda neza. Uri buze gukandaho utangire usobanure, uhagarika amajwi, usobanura nyine videwo yawe ushaka kuyisobanura, uyisobanure ku buryo ushaka. Yego, gutya ikomeza ikagenda uko uri gusobanura, abantu urabibona, washaka guhagarika ushaka gusobanura ugasobanura. Yego, ukongera ugakandaho kuyemeza nyine, uraza ukagera hariya ibintu tayari bikagenda neza. Mbibutsa mujye mukora subscribe kandi ukazogera, ubashe kubona amakuru nk'aya ngaya meza atagucika, nawe wabasha gusobanura ibintu. So rero nuko amakuru yacu yaragenze, nuko app rero nuko abigenza. Ubutaha nzaza mbereka n'uburyo bashishura indirimbo. Ukora subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bitazajya bigucika kandi bikugereraho ku gihe. Urakoze cyane rero, iyo twabanye n'abandi muri buze kujya kuri channel, mwe mwari munkurikiye, ndabakunda cyane. Nakagaruka, video nk'izi ngizi aba ari nziza cyane, ntizizajya zibacika rwose. Izi videwo mujye muzikoraho. N'umuntu uri kuri TikTok yihutire gukora follow, akande kuri like, akande ku gatima. YouTube yo ndabizi ni ibintu byanyu, mugiye kubikurikirana neza.